kubagezaho ikiganiro ku masano nyarwanda, masano y'abanyarwanda ukuntu ba kera babigenzaga bitana amasano mbese muri rusange. Ikiganiro turakigezwaho na Mama Claudine uzwi ku izina rya Kadogo, azwi ku izina rya Kadogo. Ubwo ndumva yatangira yibwira abakurikiye Isonga TV. Murakoze cyane kandi turabashimiye kuba mwaduhaye umwanya wo kugira ngo ushobore guhitisha ibitekerezo ku rubuga rwa Isonga TV. Nitwa Mukamarirwa Marie Claudine, ariko abenshi twatorejwe hamwe bazi ku izina rya Kadogo, ndetse hakabaho nubwo iyo tugarukiye muri rwa rurimi bongeraho small size. Noneho muravuga muti murashaka kumenya ibijyanye n'amasano. Amasano rero ubwabyo aturuka ku muryango w'abantu. Umuryango uba ugizwe n'abantu babiri b'ibanze, habaho umugabo hakabaho umugore. Noneho bagira amahirwe mu rushako rwabo bakabyara umwana, ubu bigatangira ari umugabo hari umugore, abo bantu ni ababyeyi. Iyo babyaye umwana, iyo ni isano ya mbere y'umuryango iba itangiye. Babaye ababyeyi, noneho bakagira n'umwana ufite aho yakomotse. Iyo uwo mwana akuze, igihe murabizi ko mu bigero by'abantu igihe kiragera, yaba umuhungu yaba umukobwa akazageraho mu ntekerezo ze agaragariza ababyeyi ko yakuze. Ubwo bivuga yuko mu yandi magambo aba akeneye kubaka urugo. Aba akeneye kubaka urugo, umukobwa akajya gushyingirwa, uwundi muryango umuhungu nawe akakira umugeni uturutse mu wundi muryango. Noneho twagize wa mugore n'umugabo bibanze byarangiye babaye ababyeyi, kubera ko bibarutse umwana. Mu bantu bavuga kwibaruka, bibarutse umwana, umwana nawe arakuze ageze aho nawe yumva agiye kuzagira umuryango mushya. Noneho umuryango wa mbere hakurikiye umuryango wa kabiri. Hari umuryango w'ibanze w'umugabo n'umugore, noneho tugize umuryango wa kabiri, twavuga ko ari nk'urwunguko rw'imibanire abantu babiri baba baragize babaye ababyeyi. Noneho bwa bubyeyi bugiye kuzavamo ko haba n'umuryango mushya. Noneho rero icyo gihe hazabaho uwo muryango mushya, mu Kinyarwanda ntabwo wubakwa gutyo. Haba harabayeho kurambagiza. Hambere ababyeyi nibo bajyaga barambagiriza abahungu babo bamaze gukura, ariko ubu ngubu umuhungu akundana n'umukobwa bagashimana. Iyo nzira yose yo gushimana aba ari mu yabona mubengutse bakazageraho bumva bashinga urugo. Ubwo mbese ni nk'umushinga baba batangiye. Noneho igihe niba kigeze ubwo uwo muhungu akageza igitekerezo ku babyeyi, igihe kizagera hatangire ya misango y'ubukwe, umubyeyi ababyeyi bicare baganire, anabiganirize n'ababyeyi bandi bagenzi babo, habeho uko bategura umuhango wo kuzitegura kwakira umukobwa mushya uzaba uturutse mu wundi muryango. Ni umukazana yego, mwise umukobwa mushya uturutse mu wundi muryango. Icyo gihe azaza kuri ba babyeyi abe umukazana. Noneho kubera ko uwo mukazana azaza barabanje gusaba irembo kwemererwa ibijyanye byose n'imihango yo gusaba umugeni, aho azaba asaba umugeni
uwo muhungu azitwa umukwe. Umukwe. Uvuga umuhungu waturutse mu wundi muryango akajya gusaba ababyeyi bamufashijemo akajya gusaba ko bamwemera ko umukobwa wabo yamubera umugore. Uwo muhungu waturutse mu wundi muryango ujya gusaba ko umukobwa uvuka mu wundi muryango yamubera umugore, uwo muhungu agenda n'uwo muryango ageramo ari umukwe. Noneho iyo umukobwa uwo muryango umwemeye kuza muri uwo muryango mushya, azaza yitwa umukazana. Noneho akabita data bukwe n'iseruka. Niko bimeze. Umukobwa mushyuje mu muryango umukazana, uwaje gusanga bamwita nyirabukwe, waje asanga. Noneho umugabo uri muri uwo muryango azitwa sebukwe. Nuko bigenda bimeze. Noneho rero igihe gishobora kugera nabo bagahabwa umugisha wo kunguka kwibaruka umwana. Umwana azasangamo wa mugabo w'ibanze wari sebukwe na wa mumama w'ibanze ari we nyirabukwe. Umwana rero navuka agasanga wa mugabo w'ibanze ari we sebukwe, umwana aza yitwa umwuzukuru. Kubera yavutse wenda ku mukobwa we cyangwa yavutse ku muhungu we. Nuko murumva ko noneho tugiye kugera nko mu rwego rwa gatatu. Ufite wa mugabo n'umugore w'ibanze ariko ubu ku isano babaye umwe nyirabukwe w'umuntu undi sebukwe w'umuntu. Noneho uwo mukazana nabyara umwana, uwo mwana uzavuka azasanga wa mugabo w'ibanze ari sekuru, umugore w'ibanze ari nyirakuru. Ubwo mwana, uwo mwana mutoya kuri bubone azajya yita umwana wabo yita ababyeyi bakuru. Ababyeyi bakuru ntabwo avuga ngo papa mukuru, mama mukuru, ahubwo avuga nyogokuru, sogokuru. Ari akandi kantu njye numva ngo kaka kaka ryo n'isano rimeze rite, ubwo urumva ko ashobora ngo nagiye kwa kaka. Ngo yabyishe. Oya, ntabwo aba yabyishe, kuko kaka ni mu rundi rurimi. Twebwe ikidushishikaje kubera ko turi mu masano y'umuryango nyarwanda ni urundi rurimi aba yahashye, ariko yita kaka ni nyirakuru. Imvugo iboneye, imvugo iboneye ni nyirakuru, undi ni sekuru. Noneho rero yego neza, ubundi kaka ni ururimi rw'igiswahili, ni igitirano. Urabizi ko dutira cyane cyane ikinyarwanda, kenshi na kenshi kiratira. Ni ukuvuga ngo kaka ni igitirano cyo mu giswahili. Ubundi kaka mu giswahili, abaswahili abavuga ibiswahili bafite umuco wo kuvuga ibiswahili. Ubundi kaka ni musaza w'umukobwa runaka, wenda na Korodina abaye afite wenda nk'umuhungu bavindimwe, Korodina azamwita kaka. Ngibyo urumva rero ko twebwe ko mu Kinyarwanda bakikira mu Kinyarwanda tubifata biri ku buryo butandukanye n'iki n'izo ndimi zindi zintu z'igiswahili. Arakoze cyane. Uyu yitwa Yohani Maria Vianney. Murakoze kunyunganira Yohani. Murumva noneho ubwunganizi, murumva ni ngombwa kuko ni amasano asangiwe. Noneho ni ukuboko twagize wa mwana wageze muri wa muryango, waje asanga nyirakuru, waje asanga sekuru. Ashobora rero kuba yahavukiye ariko agasanga sekuru afite abakobwa yabyaye, akagira n'abahungu yabyaye. Ni ukuvuga yuko afite abakobwa, hari abakobwa bavindimwe na se. Abo bakobwa bavindimwe na se w'uwo mwana bitwa ba nyirasenge. Ngiye kwa masenge, muraho masenge, mwaramutseho masenge, muraho masenge. Abakobwa bavindimwe na se
yitwa banyirasenge. Noneho abahungu bavindimwe na se bavuka mu ndimwe bitwa base wabo. Oya ntabwo ari banyirarume. Ntabwo ari banyirarume. Noneho urumva arakoze nzaramba. Ariko uwo yashaka abana komerezaho nandi masanyo. Nkuvuga ngo wari uvuze ngo abo bana bashaka kuba bitwa banyirano ba ababyeyi bakavuga yuko abo bana bari banyirarume babo bana. Ariko ntabwo ari byo, ahubwo ari ba se wabo. Kuko abo babyeyi Claudine yaravuze ni ababyeyi bavinda imwe na se. Noneho abo bavindimwe na se ubwo nabona ku wundi muryango, ariko abavindimwe na se abo bana rero bazaza bitwa kuri abo babyeyi ba data wacu. Hanjye ubwanjye hajya kwa runaka ni data wacu ukavindimwe na data. Niba ngiye kwa kanaka uvindimwe na mama ari umugabo azitwa marume. Azitwa marume kuko njye mba nzaba ngiye kwa marume, kuko uwo mugabo waho ngaho azaba avindimwe na mama. Ninjya ku mugabo uvindimwe na papa njyewe nzamwita data wacu. Naho ngaho murakoze cyane. Aho ngaho ndagira ngo nungane nse nkaho mvuga akantu gakunda kubaho ku rubyiruko rw'iki gihe cyangwa ku bana b'iki gihe. Bakunda kuvuga ngo yagiye kwa Shangazi, kwa aho wavugaga masenge akavuga Shangazi, aho wavugaga marume akavuga avuga bitonto n'indi harya anko akabivanga akabivanga. Aho ngaho rero niho ngira ngo dushimangire tuvuga tubaze sengure dukomeze. Murakoze cyane kuba abana bavuga tonto, kuba bavuga Shangazi ntabwo ari ikibazo, kubera ko nubwo ko hari igihugu tutuyemo ariko hari n'indimi z'ibihugu duturanye zikoreshwa n'abaturage b'ibihugu duturanye. Icyo gihe niba umwana yarafashe igihe kirekire aba muri ibyo bihugu, urwo rurimi kuko ururimi ni urufasha, ni igikoresho gifasha umuntu kugira ubushyikirane, kugira ngo bashobore guhahirana, bashobore mbese guhana icyo umwe yifuza ku wundi. Uwo mwana uvuga Shangazi mu mwanya wa nyirasenge nta kosa afite, kubera ko yifashishije urwo rurimi aho yakuriye bakoreshaga kuvuga Shangazi. Ariko icyo nzi cyo azi ko uwo yita Shangazi ari mushiki wa se, mushiki wa se ari we nyirasenge. Ubundi ntabwo umuntu avuga ngo ngiye kwa mushiki wa data avuga ko ngiye kwa masenge. Ntabwo avuga ngo ngiye kwa mukuru wa data avuga ko agiye kwa se wabo, kwa se wabo. Ntabwo agiye kwa, ntabwo yavuga ngo agiye kwa musaza wa nyina, ahubwo avuga ko agiye kwa nyirarume. Kwa nyirarume, ntabwo avuga ngo ngiye kwa musaza wa mama, ntabwo ari ko bimeze. Ahubwo mu masano, mu mvugo iboneye, ni kwa nyirarume cyangwa ngo ngiye kwa mama wa mama. Kwa mama wa mama ntabaho, habaho nyogokuru. Nyina wa mama ni nyirakuru. Ariko noneho ashobora kujya kwa mukuru wa nyina avuga ngo ngiye kwa mukuru wa mama, ahubwo avuga ko ngiye kwa mama wacu. Icyo Ikinyarwanda kiboneye, icyo abana bakeneye ni ukugira ngo nk'abakuru babareberera, babarera, dushishikarize abana gukoresha izo mvugo, tuzikoreshe neza, nabo badutege amatwi. Uko tuzikoresha neza basubiramo, niko bazagenda babimenya. Ngira ngo rero kandi kanada nakongeraho ngaho ni ukuvuga ngo akandi kantu nakongeraho ni ukuvuga ngo bino bihugu biri munsi y'ubutayu bwa Sahara bifite indimi zigiye zitandukanye ariko zigiye zifite imigemo imwe.
zifite imigemo imwe. Kwebwe duturanye n'igihugu cya Tanzania duhahirana gikoresha ururimi rw'Igiswahili. Abantu benshi rero muri kano gace turimo bakunda iki? Bakunda kwiga Igiswahili. Urabyumva? Niyo mpamvu rero kuba yavuga ngo nakiriye ururimi rwa rurimi rwo hakurya kuvuga ngo Shangazi, kuvuga ngo iki n'ibindi n'izindi z'iki, kwebwe ni ikintu dukunze kugira gute? Dukunze kuvuga umuntu akumva yakwivugira iki, cyane cyane wenda nk'abo bana akumva yakunze kwivugira iki Shangazi, akumva niko kantu wenda kamuryoheye, kandi ntamenye iki, ntamenye ko uko kuvuga Shangazi, kuvuga izo ndimi zenda zinaryoshye ari byo kugira gute? Kwa kwica rwa rurimi rw'iki, rwa rurimi rw'Ikinyarwanda rwacu. Ngira ngo aho ngaho nk'icyo ngicyo cyavuze nange kanongera kandi kantu muri abanyogukuru batutanzanije. Kuba ntagiho rero nkavuga Shangazi cyangwa nkavuga mama mukuru cyangwa se iki, ni ukuvuga ngo niba tuye Tanzania, abandi batuye Bugande, abandi batuye Burundi, indimi zirahahirana. Ubwo ni East Africa. Ni East Africa. Ubwo rero kuba navuga Shangazi ni uko njye ari byo bimbangukiye, kuko iyo ngiye Tanzania ngo ngiye kwa Shangazi, ariko hano mu Rwanda mukanyugusinge. Kugira ngo mutabyumva nabi, wenda nkanjye natangiye mvuga ko ururimi rw'Ikinyarwanda ruvangirwa, ukumva bamo nk'ijambo ravanze ravanze Icyongereza, Igifaransa, Igiswahili, n'izo ururimi rukavangavanga ku buryo utamenya ese ni ururimi ruhe avuze. Ubwo niho ngira ngo dushake umuco wo kunoza ururimi rw'Ikinyarwanda. Ibyo ngibyo ni twari turimo nakugeza mu ijambo. Ibyo ni twa turimo. Ibyo byose uko tugenda tuvanga Shangazi iki n'iki, tugiye tugomeza kuba dushobora kuzamukira aho tukagira gute, tukivugira izo ndimi zo hanze. Niyo mvuze Tanzania duhenda Shangazi twavuze ko wenda ari Igiswahili, kandi gikomoka aho ngaho hirya ntuza muri za Tanzania nk'uko amateka bitubwira. Ururimi rwacu twebwe Rwanda rwazagira gute? Rwazazimira? Rwazimira pe burundu. Niyo mpamvu rero ibintu nk'ibi ngibi wenda kuvuga ngo ibyo ngibyo wenda tuvuze tuti wenda badukurikira kuri Isunge TV nk'uko abadukurikira babivuga bari buze kubyumva, ni ukuvuga ngo tugiye dukomeza wenda nk'uwo muco kuvuga ngo izo ndimi tuzitira tugenda tuzivuga, twakwikurikirana n'imico yo hanze, kandi twebwe iwacu dufite umuco wacu tugenderaho. Umuco nyarwanda ni umuco nyarwanda. I Burundi tugiyeyo twasanga umuco wabo w'i Burundi. Iyo ngiyo hirya nabo bafite umuco wahe wa Tanzania waho bagenderaho. Twebwe rero tugomba kugira gute? Tugomba kuguma ku muco wacu w'i Rwanda tukawusigasira. Tukawusigasira. None se wansobanura ute ukuntu twebwe Ikinyarwanda kuva mu wa mbere tukagira mu wa gatandatu, ariko wajya no muri sogondere ukagomeza kuziga Ikinyarwanda, wajya no muri zo za kaminuza ukagomeza kwiga Ikinyarwanda? Ibyo ngibyo ni igihe n'abantu badutekereje imbere bavuze bati turamutse tudashyize isomo ry'Ikinyarwanda mu mashuri, Ikinyarwanda cyazagera kikagera gute? Kikazimira burundu. Niko guhogoza ikirango byo kuvuga bya Shangazi, byo kuvuga ngo ba tanti, byo ba anko, ibyo ni ibindi byo hihi. Ni iyindi mico twagize gute? Twashatse gusatira turetse umuco wacu. Ngira murakoze. Ngira ngo tugira ngo tugane wenda nko ku musozoho igihe kigiye kudufata. Nanone mama Claudine yongere abihe umurongo, tumubaze ibibazo ku bijyanye n'amasano, ndetse ni amasano nyarwanda hamwe namwe iyo tugireho ibibazo. Kugira ngo yongere agarukane ijambo avuge nawe acisha make amasaha yakuze. Murakoze cyane. Amasano keretse wenda niba yose atarangiyeyo, twari kuri wa muryango w'ibanze, tuza kugira n'ukuntu abana bavuka kuri wa muryango w'ibanze nabo bungutse abandi, twari tugeze ku buzukuru. Ndetse abo buzukuru nabo ntibazabyara, baba ari abahungu cyangwa ari abakobwa, abo bazibaruka bazaba buzukuruza wa muryango w'ibanze
niba nakomeza azagire aho bazitwa n'ubuvivi n'ubuvivure bakomeje kugenda bunguka bunguka ariko noneho hari nabandi bantu bari bari ku ruhande hari nabana bavuka kwa nyirasenge hari nabavuka kwa nyirarume aho twabonye ko nyirasenge ni mushiki wasi nyirarume ni musaza wa nyina aho hantu noneho hazaba kuvuka abakobwa yewe n'abahungu abo rero abo bakobwa bazavuka kwa nyirasenge abakobwa n'abahungu bazavuka kwa nyirasenge n'abakobwa n'abahungu bazavuka kwa nyirarume nibasanga bo ngabo bazitwa babyara abana bazitwa babyara abana tukira aho ngaho kwa nyirasenge na nyirarume ni ukuvuga ko nyirasenge w'umuntu niba no kuko ari nyirasenge w'umuntu twabonye ko ari mushiki ni umugore uva indi imwe na se noneho rero umwana w'uwo mugabo twavuze ko ari mushiki wa se noneho umwana azita nyine umukobwa uva indi imwe na se nyirasenge noneho nyirasenge we nawe ufite uko azamwita azamwita umwisengeneza umwisengeneza ni ukuvuga abana bavuka kwa musaza we ni abisengeneza iyi cyane abana bavuka kwa musaza we abana bazita mushiki wa se bamwite nyirasenge noneho we yita abana abisengeneza niko bintu bimeze noneho twageze kwa nyirarume muvuga ko abana nyirarume ni musaza wa nyina reka tubyumve dutyo musaza wa nyina ni nyirarume w'abana be ariko noneho abo bana we nyirarume azahamagara abana abishywa nkuko nyirasenge afite abisengeneza ni nako nyirarume afite abishywa abana bo kwa mushiki we w'umuhungu bitwa abishywa abo kwa musaza w'umukobwa bakitwa abisengeneza kugira ngo iyo niyo sano hari abantu bakunze gukoresha ubwo nanjye mu bibazo nari ngufitiye byaba umwisengeneza ntabwo nari muzi ikindi kibazo umusangire ni muntu ki umusangire nabwo rero bibaho twavuze ko kwa wa muryango w'ibanze washatse hari abahungu bava indi imwe n'umugabo w'urugo rw'ibanze abavukana nawe hari n'abakobwa bavukana n'uwo mugore icya mbere cye ni ukuvuga ko uwo mugore washatswe mu rugo n'umugabo agasanga abagabo cyangwa abahungu bava indi imwe n'umugabo we abo bitwa baramube umukobwa ashatse mu wundi muryango asanze abantu b'igitsina gabo bavukana n'umugabo we abo ni baramubi noneho ku rundi ruhande asanze n'abakobwa bavukana n'umugabo we ni baramukazi be bamwe ni abaramu ab'igitsina gabo bavukana n'umugabo we abahungu noneho ab'igitsina gore bavukana n'umugabo we ni baramukazi noneho rero abahungu bavutse bashobora gushaka bashobora gushaka basa naho abavandimwe babiri abavandimwe ni kuko bashatse hamwe basabye irembo kuko ko hari umuhungu w'imfura yaragiye asaba irembo igihe kiragera baramushyingirirwa haca n'igihe havuka abana bazagera n'umuvuzukuru n'umuki niwe bucura n'urwo rugo akavuga ati ariko nanjye ahari uriya muryango twarawukunze nanjye ndagira ngo muzansabire ni ukuvuga yuko bagiye abakobwa babiri bakava mu rugo rumwe abakobwa babiri bashatswe n'abavandimwe baturutse mu rugo
umwe boko ntibabanje ntabwo bahuje ntabwo bahuriye ku mugore umwe ahubwo abagabo babiri bata simangombwa ko banavuka abagabo babiri batandukanye bashatse abantu bo mu rugo rumwe abo ni abasanzwe sinangombwa ko bavukana ubundi ntibavukana ni ibyerege na abagabo babiri batandukanye ahubwo bahuriye mu rugo rumwe ari abakwe ni abasanzwe aho ngaho ndagaruka kuri za kirazi none se umuntu ashobora gushaka mubyara we ikindi kibazo kirangira kugira ngo bisubirize rimwe ubwo hari urugo rurimo impanga ukazishaka zombi izo mpanga zo zakwitana urakoze cyane urambwira uti ababyara ababyara twabonye ko ari abana bavuka kwa mushiki wa so muvuga niba umuntu yaravukanye na so baracyasangiye isano ya hafi y'amaraso wavutse ku mugabo wavuka ku mugore ariko bava indimi nuko rero kubashaka byaba ari amahame kuko ni amaraso y'uwo mwanya akiri kumwe ntabwo babahuje igisekuru kuko nibazaye kuba bazahuriza kuri sekuru sekuru ni ipfundo abana rero bagiye gushakana ni nayo mpamvu habaho mu muco nyarwanda wo kuvuga igisekuru ni ukugira ngo iteka sekuru nyine urumva ni umugabo mukuru atari mukuru mu myaka ariko nayo bigera abaye mu myaka ni uwo umuryango ukomoka ku muryango mugari birangira rero abo bana bahuje igisekuru bivuga ngo bafitanye isano ya hafi y'amaraso ku buryo bishobora kuzatera ikibazo muri kwa kwibaruka amaraso yabo uko yivanga mu mibanire yabo hakaba havamo ibibazo by'uko amaraso yashakanye ibyo rero akaba ari amahano ntabwo ababyara bakwiye kubakana kandi bahuje igisekuru hanyuma ikindi urambwiye uti abantu ni impanga wowe si na ngombwa ko baba impanga umugabo akajya gushaka abakobwa babiri cyangwa batatu mu rugo rumwe icya mbere cyo duhereye ku muco nyarwanda umugore n'umugabo b'urugo ruzima ni abubakiye ku isezerano isezerano riba rihindukizwa n'abantu babiri mu busanzwe iyo aje kurogoya umubano wabo n'ubundi bamwita ko ari kirogoya isezerano riba irya babiri uje aba ari kirogoye niyo mpamvu iyo baje uwo mugabo agashaka abakobwa babiri cyangwa batatu barenze bitwa abakeba abakeba ni abantu badashobora si ukuvuga ngo ni uguhuza ariko bahorana mu makimbirane yo kuba aho bavoma cyangwa se inyungu zimeze nk'aho zisaranganijwe kandi burya abantu iyo bumvikanye baba bahanye isezerano kugira ngo umuntu abe umwe muri bo buzuzanye bahane icyo bifuza kandi ku rugero ruhagije iyo rero haje undi asa naho bamusaranganya bikazarangira bibaye ahubwo intandaro y'amakimbirane hagati yabo kandi tujya tubibona mu muryango nyarwanda kumva ko abana bisha ababyeyi bagambaniye abana nabo kubera iki akenshi bituruka mu gusaranganya ikidahari kubera iki za ntekerezo bya byishimo byagabanyijwemo kabiri gatatu kandi atari cyo sezerano burya rero ikintu cyose cyatatiye isezerano kivukamo kutumvikana n'amakimbirane niyo mpamvu abakeba atari byiza ko murakoze amasaha aradufashe ndumva buri wese hari ibyamunyuze ku mutima ibibazo twari dufite ku masano ndumva bishozwe zari n'abandi bazadukurikira bakagenda batubaza turashaka kugira ngo abantu bazakurikira Isonga TV bazakore subscribe ubundi bazajye babona ibindi biganiro n'ibiki bakore comment z'iki kiganiro babaza ayo masano ndetse n'ayahe ubwo rero ngira ngo tugarutse mu kiganiro neza nta twasobanukiwe twumvishije ndagira ngo uhe inama urubyiruko ruri hanze aha
mu magambo make macyavunaguye avunaguye murakoze cyane inama zo guhurugira ntabwo nzihera ku rubyiruko ndahera kuba ku urubyiruko ruvuka ku buri bandi ku babyeyi icyambere cyo inama naho babyeyi n'ubu gushaka umwanya mu nshingano w'abafite kuganira n'abana bakanababwira n'amasano bafitanye cyane ko twabonye ko hari ibishobora kuvamo ibibazo y'abana bana bataziranye ubu nuko ubu dufite ntabwo hose dufite umuryango urimo abana bavutse muri urwo rugo gusa hari n'abari mu rugo bunganirwa ababyeyi bafite haba bishingiye babafasha gukura bashobora rero batabaganirije ngo babwire amasano bishobora no kuvamo ko abana bazasanga bashakanye abahungu bato bavuga imwe na nyina bagashaka bishwa niko bimeze abakobwa bato bavuga imwe na se bagashaka abisenge neza bagashakwa urumva ari ikibazo n'ababyara bakabana kubera ko ntabwo ayo masano bayazi ni ngombwa rero ko ababyeyi bafata umwanya wo kuganiriza abana amasano bafitanye ndetse n'urubyiruko narwo rukemera guhamagarana muri ya masano mubyere wanjye uraho ngiye kwa masenge marume aradutashye mbese akaba izo mvugo izo nyito z'amasano bazikoresha mu buzima bwa buri munsi ababyeyi bakabyitaho bacunga neza niba abana bakoresha ayo masano ababyeyi bakayakoresha neza igihe numva urubyiruko nta kibazo rufite ikibazo kiba gihari ni uko hari ibyo babamo badasobanukiwe bakabona bavuye mu cyo twita amahano nawe ugiye kumwanzura ho gake mu magambo avunaguye make cyane amagambo avunaguye ntakindi burenze cyane cyane ku byo bari navuze abana bagomba kwitana ayo mazina y'amasano ikigaragara ni uko ubona nk'umwana w'urubyiruko waragiye wa mugani ko wawe wavuga ngo ibyo ikinyarwanda kiba kigenda gikendera mu masano usanga umwana ngo agiye kwa shangazi ariko shangazi ntamenye yuko umwana uvuka kwa shangazi ahavuze icyo apfana na we ntibabimenye nibyo rero twakagombye kuba tugenderaho tukabwira abana bacu ko wowe niba ugiye kwa nyogosenge umenye ko uriya mwana ari mubyara wawe none ugenda ubyitaho umenye ko nta n'icyo uzamubaza ati nyamuneka uramenye ura ni mubyara wawe ni umwana wa mushiki wanjye cyangwa se n'umwana wa data wacu umenye ko ari mubyara wawe uramenye utaziteza ibibazo byo kuvuga ngo wamukunda ku buryo urakoze jean marie vianney nawe wagira icyo uvuga ariko mu magambo make wenda ngewe navuga ikintu kinambabaza cyane mu ntuza muri ibyo muri ikiganiro twatangiye ikintu kimbabaza cyane ni ukuntu urubyiruko rugenda rugira gute rushobora kugoreka ururimi rw'ikinyarwanda iyo ugoretse ururimi rw'ikinyarwanda uba ugoretse iki umuco nyarwanda iyo ugoretse umuco nyarwanda igihugu cyacu uba urimo gusa nkaho ugira gute ugisiba ukagisibanganya ukagisa nkaho ukibagize ugashaka gutatira bene nk'ibyo bihugu byo hanze ngo wumva ngo ari byo kandi natwe tugomba kugira gute tugomba kurinda umuco wacu tukawusigasira urabyumva kuvuga ngo shangaze kandi wakagombye kuvuga gutya na gutya wenda masenge njye ntawe ngembwe nk'aho hari ibintu rwose washatse gutandukira ni ibintu byo kugira gute byo kugira ngo dufate nk'intuza nk'umuco wacu tukabigira ibyacu igihugu cyacu tukagisigasira tukakirinda atari no mu ntuza wenda kuvuga ngo mu buryo bw'intuza bw'uburinzi n'uburyo bw'iki bw'ururimi kubifata mu ntuza mu rurimi tukabigira gute ubushize hari umwana tuba turimo tuvugana kugira ngo aravuze ngo uti iryo jambo uti rero njye iyo numvise umuntu wabivuze birambangamira cyane nkumva birandiye ibintu ahantu kandi akomeye kuvuga ngo aravuze ati n'ibihe bintu bigoranye birimo nkumva rero rwose twagombye kujya gute gusigasira ururimi rwacu tukagira gute tukaruhesha agaciro natwe tuyiha agaciro
murakoze rero ndabashimira mu kiganiro kiza tugiranye ndumva bakurikira Isonga TV bazabona impanuro nyinshi zitandukanye muradufashije nk'ababyeyi muradufashije nuko ngo impanuro bavanye mu bazazitoza abana kugira ngo u Rwanda rwacu rusugire rutere imbere mu rurimi n'umuco tubusigasire nk'uko mubivuze murakoze yuko ikintu cyitwa ngo iteka gukunda ibyoroshye nacyo gituma abantu bagira ubute bwo kuvuga bakumva ngo ururimi rw'ikinyarwanda rufite amagambo agoranye atumvikana agoranye gusobanura ariko ibyo biterwa n'ubwo bute bafite uko rero niko ni nk'uko Yohani yari yavugaga uko umuntu agira ubute bwo gukoresha ururimi rwe niko rusaza niko n'abashaka kwihindura ukundi reka tube abanyarwanda batiye bishema yo kwitwa bo kandi tube mu kuri kw'abanyarwanda twire kubaho twiyoberanya rwose.